muri iki kiganiro cy'uyu munsi rero nk'uko mubibona uzi kureba neza araza kubona ko turi kuri paruwasi katedrali ya cyangugu ubwo turi muri diyo ya cyangugu nk'urubyiruko rero tugiye kuganira na umuntu ushinzwe urubyiruko muri diyo ya cyangugu ndetse kuduha ishusho y'urubyiruko n'ibikorwa byarwo muri diyo ya cyangugu hanyuma turebe n'iterambere ryayo ubwo turagaruka kandi na none no kwiyegezamo utumwa tuze turebe uko biba bimeze ni twa padiri isilasi bikorimana nkaba ndi padiri omoniye w'urubyiruko muri diyo seze gaturi cyangugu ariko ndi na omoniye w'abana muri diyo nkaba maze umwaka umwe n'igice ndi umupadiri kuko nabuhaye mu kwa karindwi mu mwaka mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda umuntu yatangira avuga ati rero isura y'urubyiruko hano muri diyosezi yanyu mu maparuwase se mufite amaparuwasi angahe akitivite zijyanye n'ibikorwa by'urubyiruko ziba zimeze zite Diyosezi ya cyangugu dufite amaparuwasi cumi n'icyenda muri ayo maparuwasi yose harimo komisiyo y'urubyiruko uko rero komisiyo y'urubyiruko yubatse muri diyoseze ya cyangugu ni imwe mu makomisiyo rwose yo muri no diosese akomeye afite ingufu tunitaho cyane uretse no kuba ari paul mbonyiye ariko na diyoseze abayobozi ba diyoseze bayitaho cyane kuko tuzi yuko ari ryo pfundo ry'ubukirisitu urubyiruko nibo kiriziya yeja muri ayo maparuwase yose kuri cumi n'icyenda dufitemo komisiyo y'urubyiruko ubundi mu kugira ngo twubake neza urubyiruko tugira tubanza gushyiraho za komite tugira komite guhera ku rwego rwa santarari ku rwego rwa paruwasi no ku rwego rwa diyo seze aho hose tukagiramo abantu icyenda bari muri iyo komite Eh, habari wi president na presidente hakabamo sekereteri so wa mbere n'uwa kabiri umuhungu n'umukobwa hakabamo umubitsi ku kumuhungu cyaka umukobwa hakabamo eh, animateur mm. na animatrice n'abajyanama babiri ubwumwe aba ari umuhungu ndari umukobwa ibyo rero bidufasha kurushaho gukora ubutumwa icyo gihe bakorana na padromoniye muri buri paroisse mm ni ibikorwa byinshi rero dukora cyane cyane mu bidufasha kwiteza imbere mm. e dukunda kugira za forumu z'urubyiruko muri diyoseze yacu nubwo tugira niyo duhuriraho ku rwego rwa conference episcopale ariko natwe tujya tuyigira muri diyoseze mu maduayene tugende ku maduwene tuga duaene eshanu duaene ya nyamasheke ya shangi ya cyangugu iya mibirizi ndetse n'iya mwezi aho ngaho rero yari mu bihe bisanzwe byiza tugenda tuhateranyiriza abajene tukabafasha kwita tugira n'igihe tujya duhura muri gahunda z'amasengesho karisimatike dushobora guhurira hamwe ku ibanga ry'amahoro dufite tugakora isengesho tugatanga penitensiya ku rubyiruko mu bikorwa tugira bikomeye gufasha abajene kwita kubaha penitensiya dukunda kubishyira imbere kuko umukilisi udahabwa penitensiya ntashobora no gukomera tukagira n’imyiherero y'abayobozi cyangwa se n'abajene bose muri rusange mu buryo bwo kwitanga tifuza ni byinshi ikindi cy'ingenzi gikomeye twubatse muri diyoseze yacu ya cyangugu muri komisiyo y'urubyiruko nuko buri mujene wese agomba kugira umuryango wa Gisoga turi ko abarizwamo akanagira corali abarizwamo ashobora kuba muri corali y'urubyiruko cyangwa se akaba mu yindi corali imushobokeye inama ifite amacolari menshi tugira corali nyinshi cyane z'urubyiruko muri diosese ndetse buri paruwasi yose ibizifite ushobora kugira imwe ebyiri ariko akarusho muri diyoseze, muri paruwasi yacu ya kategarare ya cyangugu tugira corali icyenda z'urubyiruko kandi zose zirakora mu ma hose zirimo n'izo dufasha ku bigo by'amashuri bino by'abataha izo korari rero nizo zibafasha kwita tukaba tugira na corali ikomeye cyane yitwa corali de gororiya deyi imyaka itatu ishinzwe ikaba ari nayo ikomeye navuga amakorari y'urubyiruko mu rwego rw'igihugu izizi mbere ni naho twashinze mbere ni yavuye ku mbuto ya foru twe twagiyemo irwamagana noneho tubonye ko twitwajyanya abajene benshi cyane muri diyo turavuga ngo igikorwa cyakorwa ni n'ikihe ni uguhita ko dushinga corral y'urubyiruko ikomeye kuko abenshi bari bavuye hano muri paro asikateterale noneho mu bijyanye n'ubu nimibereho cyangwa se iterambere ry'urubyiruko mu bikorwa bya buri munsi e, tugira e, urubyiruko turushishikariza kwiteza imbere mm. e, dufite ibimina e, mirongo itanu by'urubyiruko mm. e, bahana bikanashyigikirwa na karitasi karitasi irabifasha mm. tugira n'ibindi bimina bidashingiye kuri ibyo karitasi ifasha nabyo byinshi mm. bibafasha kwi guhana amafaranga bakagenda biteza imbere si nibyo cyonyine hari n'indi mishinga myinshi igiye iri mu mparo wasi inyuranye hari n'indi rwose iri hano ku rwego rwa diyoseze tugira salo do kwasire yitwa bulesingi saroni turaza kuyibona iri hano mu mujyi wa kamembe kandi imeze neza padi imeze neza cyane nta yizihiga hano muri kamembe umusirimu wese ushaka kwiyogoshesha niho ajya ange niho ubuna noneho iyo salo irakomeye tukagira undi mushinga wa kantine kantine iwacu nayo abanyamuryango bayo rwose ni urubyiruko yashinzwe kubera urubyiruko iyo kantine rwose irakora imeze neza irimo ibinyobwa ikabamo n'ibiribwa ibintu nk'ibyo byose naho turaza kuyibona nayo iri hafi ya kiliziya ya hariya mu burunga uwundi mushinga dufite na wo ukomeye nuwa sonorizasiyo na orukesitire sipesho mudu ifite orukesitire sipesho mudu icuranga icuranga ikabyina ibyo n'ibyuma noneho amafaranga abonetsemo birumvikana tugahemba ababa babyinnye andi na akajya mu isanduku akajya kuri banki ibyo nabyo ni ibikorwa by'urubyiruko hari n'undi mushinga twita amezingi Grace ukora imitako imitako yo ku meza ya kinyarwanda kizungu byose turabikora amashapure kugira ngo dufashe abantu gusenga hari ku meza aho turira hari imitako myinshi ku maparuwasi tugiye tubifite ndetse no mu ngo z'abakirisitu bino bagiye bazifite kuko barayiguze iyo mitako rero irahari nayo ikorwa n'umushinga w'urubyiruko hari n'ibindi byinshi hari abagiye borozanya bakorora amatungo ku buryo bibafasha hari n'abandi tugenda tubashishikariza gukora ubucuruzi hirya no hino hari n'abakora ibyabo ku giti cyabo hari abo tugenda duhuza gutyo bagakora umushinga byose ari ibigamije kubafasha kwiteza imbere kuko turababwira ngo prinsipe tugenderaho ni imwe yo kuvuga ngo senga unakore ora etirabora. iyo prinsipe rero turayikoresha mu rubyiruko rw'icyangugu kugira ngo babashe kwiteza imbere urakoze cyane pade uka turebe noneho ku mwihariko umuntu yakwibaza ati umwihariko w'urubyiruko rwo muri Diyosezi ya cyangugu dore ko iyi diyosezi inegeranye n'abaturanyi bo hakurya muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo ho umubano ese umubano hagati ya Diyosezi ya cyangugu na diyosezi ya hano muri bukavu aho ntacyo byaba bitera nk'umwihariko w'iterambere kuri mwebwe harimo umwihariko ukomeye cyane kubera ko nk'amaparuwase aturaniye aturaniye umupaka akunda gukora ubucuruzi muri congo kimwe n'abandi nk'amaparuwase catedrale paruwase ya nkombo paruwase muyange na shang na nyamashike n'abandi bose bagiye bari ku mipaka bakunda gukora ubwo bucuruzi mu buryo bwemewe bivuze ko uru rubyiruko rwo muri diosize ya cyangwa rwose se ntabwo rutakuba ubukene cyangwa se gusabiriza rukora ku mafaranga e byo ari byo byose abenshi baba bafite ukuntu bakora ku mafaranga ntago baba bakennye ku buryo bukabije kubera ko bafite uburyo bagenda biteza imbere n'iki gihugu cy'abaturanyi nacyo kibidufashamo ariko rwose nta bukene bwinshi bafite uwaba ubufite nyine ni ubusanzwe eee bwo kuba wenda ariko famiye imeze cyangwa se afite intege nkeya zo gukora ariko abenshi barakora cyane cyane gucuruza guhinga Eh, n'ibindi bikorwa byinshi bishobora kubafasha urebye no mu mujyi wasanga abantu babagiye bafite imitaka ya hanyuma urubyiruko benshihanyuma hmm. eh. <laughs> dusoreze kuri iki kintu kivuga ku ngaruka zabayeho zicyorezo cya covid cumi akarere karusizi ariko nako kari muri diyosezi nk'umujyi nako kabagize umwihariko ndetse abantu baguma murugo cyane yaguma mu rugo yihariye ese ntangaruka byaragize ku rubyiruko ruri muri mu buryo buri pasitorari yego kuri morali ndetse no ku buryo busanzwe iki cyorezo cya korona virusi cyagize ingaruka zikomeye ku bantu benshi ariko by'umwihariko ku rubyiruko muri diyo rero yacu ya cyangugu ikintu navuga cya mbere ni uko tutagihura kandi twahuraga kenshi gashoboka kugira ngo turebe yuko twarushaho kwitagatifuza no gukora twahuraga kenshi none ubu ntibigikunda kugira ngo ubone urubyiruko keretse tugerageza kurusanga muri corali tugiye kubafasha muri repetition mu kubafasha kunoza liturigia aho tukababona twaba twatiranyije nk'ibimina biriya bimina nababwiye naho tukababona ariko kuvuga ngo urabahuza mu buryo bwa rusange byo ntabwo bishoboka kubera iki gihe turimo ikindi navuga harimo abajene bamwe rwose batwaye inda z'indwara nari ngiye kukubaza akantu kajyanye no gutwara ndetse no kwishingira no kwishingira harimo bamwe babonye gushyingirwa biri gutinda cyane barishyingira cyangwa abandi babatera inda icyo ni ikintu kiri rusange gusa si benshi ariko n'abarimo bose tugenda tugerageza kubasura tukabafasha kugira ngo bazagarukire imana nk'ubu tugira gahunda hano muri parowasi katedrali ya cyangugu yo kwigisha abantu bashaka kugarukira imana muri komisiyo y'urubyiruko tukabikora noneho tukanigisha urubyiruko na none rushaka kuza muri kiliziya kizagaturika no kubatizwa buri wa kane turabigisha no ku wa gatandatu kugira ngo bagaruke mu nzira y'ukuri n'ubwo abo bagiye ariko turabafasha ntabwo tubata turabaherekeza tukabagira inama tukanabasura ku buryo n'ubundi bazongera bakagaruka bubare baducitse twajya kuba paki sitivi twajya ngo tukubaze kuba paki sitivi nka televiziyo ya Kiliziya kizagaturika yavuze iti reka tuze tubasure no muri cyangwa tuhasese kare mwabyakiriye mute ni na gute mwiteguye gukorana gukomeza gukorana na pati sitive nk'urubyiruko rwose ruri hano muri Diyosezi sezi ya cyangugu mu bijyanye n'uburyo buri pasitorari rwose mukimbwira yuko turi bukorane iki kiganiro byanshimishije kuko numvise ko ari byiza ko nk'urubyiruko rwa diyosezi ya cyangugu abandi bamenya ibikorwa birimo kandi bikorwa ko ari byinshi n'uburyo dukora cyane ko bazi yuko no mu rwego rwa conference piscopare urubyiruko rwa dosize ya cyangugu arirwo ruri ku isonga byadushimishije rero kandi tuzanabibona mu marushanwa ari imbere mu maforume hoze twegukana igikombe ushobora no kubereka amaseritifika atagira ingano mfite ariya mu biro ntabwo ari ukwiyemera ntabwo rwose barakora bafite ingufu ndumva rwose tuzagumya gukorana igihe bizajya bishoboka tukaba twagira n'ikindi kiganiro tukakizana kuri pacisitiri tukabasura n'ayo makorari akaririmbo ubu korari ntibyakunda muri aka kanya ibihe ntibigenda neza tuzabereka n'izo korari ku ziba zimeze zikeye harimo impano nyinshi cyane zitandukanye aha reka tugushimire Padiri turakoze cyane kwitabira ikiganiro cyacu ntamwe cyane murakoze hari n'izindi gahunda batubwiye muri rwego rwa konferanse muri komisiyo y'urubyiruko yuko tuzajya tugira igihe dusimburana buri kwezi amadiyosezi yose akagenda yerekana ibyo akora ibyo gihe n'ubundi tuzongera duhure kandi ndabashimiye cyane namwe murakoze reka tumushimire padiri bikorimana silasi akaba ari umuntu ushinzwe urubyiruko ndetse ku buryo nk'uwihariko akaba ashinzwe n'abana muri diyosezi ya cyangugu mu kiganiro cyiza ijwi ry'urubyiruko twageranye nabo ubwo twanyarukiraga muri diyosezi ya cyangugu murakoze cyane rero reka mbashimira abajene bose mwiteje imbere mukomeje no kwiteza imbere murebera ku bikorwa by'abandi hirya no hino uko babigenza mwumvise ko cyangugu ifite umwihariko ndetse n'umwitero Gracias.